ntsindiriye ndakumva nubwo ntsindiriye ndakumva iyo ntsindiriye mba nkumva iyo ntsindiriye mba nkumva ejo nyuma ndakurya kinyuma ubu naniwe ejo nyuma ndakurya kinyuma ubu naniwe. Hey guys, my people, my brother, ndagusuje kandi mwifurije kugubwa neza. Wowe wihebeye Iwacu Bliss, wowe wihebeye kandi wakunze igitangaza mu bitangaza iby'agaciro kandi komeza dukurikirane. I promise ko nazabona kubagezaho amakuru azaba agezweho mu Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange. Neza mirika amakuru yacu tuyatangire mu gihugu cy'u Rwanda, aherereye umusore w'umunyarwanda amazina yitwa Iwacu Bliss, yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri, bisobanuye ko afite imyaka 30 y'amavuko. Iwacu Bliss yamamaye mu muziki w'u Rwanda nka Bruce Melodie. Uyu mwana-artiste ukomoka mu gihugu cy'u Rwanda umunsi ku wundi umwe mu ba-artiste bakomeze kuzamura idarapo ry'umuziki w'u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga bitewe n'ibihangano bituma umuhanzi yagiye akora ndetse n'amakorobo akomeye yagiye akora azamura izina ry'umuhanzi mu Rwanda ku ruhando nyafurika ndetse no ku isi yose muri rusange. Bruce Melodie imyaka ibiri yatambutse cyangwa se umwaka wa 2021 ubwo yashyize hanze indirimbo sawa sawa yakoranye na Calligraphy Jones. Navuga ko ari imwe mu ndirimbo zafashije uyu muhanzi kuvuga ko aka kanya Bruce Melodie yaza mu bahanzi mpuzamahanga bakomoka hano mu gihugu cy'u Rwanda, dore ko ari indirimbo yagiye trending hara muri Kenya, dore ko yamaze igihe kingana n'umwaka indirimbo iza muri top 10 za hara mu gihugu cya Kenya. Ni indirimbo yakoranye n'umuraperi mwiza Bruce Melodie. Si ibyo gusa, haciyemo igihe gito yerekeza mu gihugu cya Tanzania yiyambaza umwe mu bahanzi babiri bakomeye cyane hano muri Tanzania, Harmonize. Bakora indirimbo Total Kwezi. Ubu aka kanya ni imwe mu ndirimbo ziri mu artiste navuga ko ari mu makorabo afite akomeye kuri uyu munsi. Bruce Melodie ntabwo yahagarariye aha ngaha, yerekeje mu gihugu cya Uganda akora indirimbo n'uwitwa Eddy Kenzo. Uyu nguyu i Kampala bamwita umwami wa weekend. Iyo weekend igeze usanga indirimbo za Eddy Kenzo ari ziri gutrendinga hara mu gihugu cya Uganda. Bruce Melodie byari bihagije kugira ngo abashe kwiyambaza Eddy Kenzo, nubwo ari umwe mu ba-artiste baje gukorana indirimbo ndetse igatrendinga cyane mu Rwanda ndetse n'ahara mu gihugu cya Uganda, utirengagije ku isi yose muri rusange, kuko indirimbo Nyora Bruce Melodie yakoranye na Eddy Kenzo kuri uyu munsi imaze igihe kingana n'amezi 2, imaze kurebwa n'abagera kuri miliyoni 807 ku rubuga rwa YouTube. Navuga ko ari imwe mu ndirimbo z'uyu artiste zatrendinze kandi zihagaze neza cyane kuri social media zose. Iyo ugiye ukareba kuri platform zose z'uyu artiste w'umunyarwanda Bruce Melodie, mu minsi yatambutse hagiye hasohoka inkuru zivuga ngo iyo umuntu afite ikintu ahisha biba bisobanuye ko icyo kintu ari guhisha ari kibi, kuko iyo umuntu afite ikintu cyiza arakirata. Urugero, ku bantu ku munsi wo kujya gusenga hari abasenga ku wa gatanu, ku wa gatandatu ndetse no ku cyumweru, ndetse hakagira n'abasenga mu mizi bitewe n'idini iryo ari ryo ryose usengeramo ku isi. Ku munsi wo kujya gusenga uragenda ugafata ya nkweto utunze nziza, wa mwenda ufite mwiza, waba ari mushyashya ndetse n'iyo waba umaranye igihe ariko ari wo mwiza ufite, akaba ari wo mwenda wambara kugira ngo nuza kuba uri mu ruhame cyangwa se wagiye mu rusengero uze kugaragara neza imbere y'abandi bantu. Ndetse rimwe na rimwe ukifuza ko ari we waza kuwusa neza kurusha abandi bantu bose bagiye gusenga Imana. Abingibi babiheragaho bakavuga ngo kuba umwartiste nka Bruce Melodie, kuba umwartiste nka The Ben, kuba ndetse n'abandi ba-artiste bose bakomoka hano mu gihugu cy'u Rwanda, kuba bahisha abantu bakurikirana ku rubuga rwa YouTube, birashoboka neza cyane ko baba bafite abantu bakurikirana bake. Ariko nanone ukongera ukibaza ngo why not umwartiste nka Bruce Melodie yagenda akabeshya kampani, navuga ko ari muri kampani zikomeye cyane ku isi, kampani nka Food Bundles, ikamusinyisha amasezerano ya miliyoni, akabemerera ko nibuze azajya binjiriza abantu 10,000, abakiriya 10,000 ba buri munsi. Gute umwartiste nk'uyu nguyu yakemeza igikorwa nk'iki akurikiranwa n'abantu bake? Washyira mu nyurabwenge ukumva ntibishoboka. Ukongera ukibaza uti nanone why not kampani cyangwa se
navuga ko ari nka kampani yenga ibinyobwa bisembuye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni Primus, ni kimwe mu binyobwa bikomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, kimaze imyaka myinshi, cyagiye gifasha aba artiste bakomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda nka Tom Close, King James, Riderman, Jay Polly, Butera Knowless, Dream Boys, Urban Boys ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Uburyo iki kinyobwa cyafashije mw'aba ba artiste mvuze ndetse n'abandi ntabashije kuvuga aka kanya, cyashyizeho irushanwa ryitwa Primus Guma Guma Superstar, kiza umuhanzi mwiza, kiza n'umuhanzi mubi, kiza umuhanzi ukora cyane, kiza umuhanzi ukurikiranwa n'abantu benshi. Iki kinyobwa cyangwa se nyiri iki kinyobwa azi neza umuntu wakamamaza iki kinyobwa hano mu gihugu cy'u Rwanda, azi umuntu yahereza ikinyobwa cye ngo akibere ambasaderi, akaba azi ko agishyize mu maboko meza. Aba bahisemo bahitamo umwa artiste nka Bruce Melodie. Ukibaza nanone gute ikinyobwa nka Primus cyangwa ibinyobwa bisembuye cyahitamo umwa artiste nka Bruce Melodie ngo akibere brand ambassador, babizi neza ko ari umuntu udakurikiranwa n'abantu benshi, ugasanga ni ikintu kigoye. Ukongera ukibaza impamvu umuhanzi nka Khaligraphy Jones, umuhanzi nka Harmonize, umwartiste nka Eddy Kenzo ari ku rwego rwo gukorana indirimbo na Bruce Melodie. Ubundi indirimbo Bruce Melodie akifuza ko yajya kuri platform ze, apana kujya ku ndirimbo ye kuri platform za Khaligraphy Jones. Khaligraphy Jones afite 1 million subscribers, Harmonize afite miliyoni zigera kuri 3 subscribers, Eddy Kenzo afite miliyoni 1 subscribers. Ariko bose indirimbo bakoranye na Bruce Melodie yazipostinze kuri YouTube channel ye. Impamvu aba artiste babyemeraga nuko babonaga ko iyi YouTube channel ya Bruce Melodie ari imwe muri YouTube channel cyangwa se ari imwe muri platform zifite, navuga ko zamaze kugira ikintu zubaka muri Afurika ndetse no ku isi yose muri rusange. Kuko niba navuga ko account ya YouTube ya Bruce Melodie iri ku rwego rwo kujyaho indirimbo nka Katerina ikabasha kurebwa n'abantu bagera kuri miliyoni 12, ni aba artiste bake muri Afurika bageze kuri uru rwego. Bruce Melodie noneho nk'uko yagiye abigaragaza avuga ati njye ntabwo ntinya guseba, ubwo bavuga ibitangazamakuru bya hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se abapromoters batangazaga izi nkuru, bavuga ko Bruce Melodie igihe YouTube izashyira mu bikorwa umwanzuro yafashe yuko buri muntu wese ufite channel kuri YouTube atazongera guhisha abasubscribers. Basohoye inkuru zivuga ngo Bruce Melodie na The Ben bagiye guseba. Bakurikizaga iki? Baribazaga bati niba umwartiste nka Niyo Bosco afite abasubscribers barenga 160, umwartiste nka Ndi Umuntu akaba afite subscribers zigera ku 166, umwartiste nka Butera Knowless akaba amaze kugira abasubscribers bagera ku 148. Bakongera bakibaza ngo tekereza usanze nka Bruce Melodie ataruzuza abasubscribers 100,000, tekereza The Ben usanze ataruzuza abasubscribers 100,000. Kandi kuko wareba ugasanga ibintu birashoboka. Kuri uyu munsi nibwo Bruce Melodie yaje gushyira hanze cyangwa se agaragaza abantu bamukurikirana ku rubuga rwa YouTube. Bruce Melodie YouTube channel ye yayifunguye mu mwaka wa 2015, iriho video zigera kuri 37 zimaze kurebwa n'abagera kuri miliyoni 43,447,647. Yisubscribinzwe cyangwa se abantu bagiye bakora subscribe bagera ku 334,000. N'aba subscribers benshi. Niba umwartiste nka Butera Knowless amaze igihe kirenga imyaka 10 akora umuziki, akaba akurikiranwa n'abantu bagera ku 148,000, wajya kuri uwo mwartiste nka Ndi Umuntu ufite hit yo ku rwego rwo hejuru ugasanga akurikiranwa n'abantu bagera ku 166. Aka kanya noneho bihita bikwereka ko cya kindi cyangwa se za nkuru zigenda zizamuka umunsi ku wundi zikubwira ngo mu bahanzi babarizwa hano mu gihugu cy'u Rwanda Bruce Melodie niwe muhanzi uhagarariye abandi, ni urumuri rumurikira abahanzi ba hano mu gihugu cy'u Rwanda. Kuko iyo ugiye kureba umwartiste nka The Ben, nubwo nawe navuga ko platform ze atari zimwe muri platform zihagaze neza cyane muri Afurika, kuko niyo umwartiste nka The Ben ariko rwego rwo gukora indirimbo na Diamond Platnumz akaba abona ko kuba indirimbo bakoranye yajya kuri platform za The Ben
byateza ikibazo gikomeye cyane ku muziki wa Diamond Platnumz ndetse n'izina rye nk'umuntu wamaze gukonfirma ko miliyoni views kuzamura ari ikintu yamaze kugira cyangwa se ari nk'ikintu yamaze guca amazi. Yifuza ko indirimbo yakoranye na The Ben yajya kuri platform za The Ben, ahubwo kifuza ko yajya kuri platform ze kugira ngo ibashe kurebwa, kuko niba Bruce Melodie afite abantu bamaze kureba ibihangano bye bagera kuri miliyoni 43, umwartiste nka The Ben akagira miliyoni 27, bikumvisha neza 100% ko The Ben atarengeje abasubscribers bagera ku bihumbi 150. Biramutse bigenze gutya The Ben yabarushwa abantu na Niyo Bosco na Ndiba umuntu ndetse n'abandi bagiye batandukanye, bamwe mu artiste bari kuzamuka hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ukibaza impamvu umwartiste ufatwa nk'umwe muri batatu bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda yaba afite platform yirushwa gukurikiranwa na bamwe mu artiste batamaze imyaka igera kuri 2 mu muziki, nyamara mu gihe we amaze imyaka irenga 10 akora umuziki. Rezami Bruce Melodie afite indirimbo yashyize hanze yise Akinyuma, ni indirimbo ifite video nziza yakozwe na director God Audio, ikorwa na Melodie ndetse muri video harimo social media influencer hano mu gihugu cy'u Rwanda. Rezami ndagushimiye, ngende Olivier Fernandez, kanda subscribe kuri YouTube channel Bruce Melodie Media. Rezami, see you, love you guys.